Shimwe ndabasuje inshuti mwese muri hirya no hino mudukurikirana aho muherereye hose, abari mu Rwanda, abari i Burundi, abari ku migabane igiye itandukanye yose, abari muri Amerika, abari i Burayi, mwese muri Aziya aho muherereye hose, cyane ko YouTube yakoze ikintu kiza cyane ituma ku bantu bose bari hirya no hino ku isi bashobora kuba bakurikirana umuntu bitewe n'ukeneye gukurikirana ibiganiro ubutambutsa. Ubwo rero tubishimiye Imana. Hari amateleviziyo amwe n'amwe nyine agaragara ariko ugasanga ntagera mu bihugu by'i Burayi, ariko YouTube igera hirya no hino ku isi. Tubishimiye Imana rero, ni uburyo bwiza Imana yashyizeho abantu bakwiriye kungukiramo. Rero ndabashimiye mwese mukomeza kubana natwe, mutwandikira n'abaduhamagara. Nshimira abantu muri Amerika ndetse n'i Burayi mwagiye umpamagara mumpa pole mugihe nandi mu bitaro ndwaye. Imana ibahe umugisha kandi bagirire neza. Hari abanyandikiye mesaje, hari abampamagaye, yewe hari n'abagerageje gukora ku butunzi bwabo banyoherereza amafaranga mu buryo mu by'ukuri ntatekerezaga. Nkumva umuntu arampamagaye kandi ati ntabwo narenze ko warwaye, ati rwose ati ndashaka koherereza imbuto. Hari n'abagiye bohereza batigeze bambaza, najya kuranga sanga kuri nimero yanjye ya telefone iyo ngiyo muhubona, nkabona umuntu yashyizeho amafaranga 50,000, 40,000 cyangwa se nabo bohereje n'ijana. Ubwo ndabashimiye kubwo kubana nanjye mu burwayi. Ubwo rero hari uburyo bwinshi abantu bafatana mu mugongo cyangwa se bahumurizanya, hari ugerageza guhamagara mu bwo buryo, ni byiza, ariko hari n'abagiye bagerageza gutanga ku mafaranga yabo. Ntabwo rero nje hano kugira ngo tuganire amagambo menshi cyane, ahubwo ni kubasuhuza, kuko murabizi ko icyumweru cyose cyayishize ntagaragara. Harimo n'abari bari kumbaza ati se wagiye he, wongeye warwaye? Ntabwo narwaye, ahubwo ni uko nyine umuntu maze iminsi ndi gusengera abantu benshi barwaye, ari nawe twagiye tujya gusura amateraniro hirya no hino, bigatuma rero abantu batabasha kubona umwanya. Ariko nawo wari umwanya mwiza, kuko haraba Imana yakije indwara, haraba Imana yabohoye. Tubishimiye Imana. Ariko kandi nanone sinabura kunezezwa n'uko hari abantu bari kugenda bakomerera mu ijambo ry'Imana baryizereramo. Umuntu akaguhamagara akakubwira ati rwose ndashima Imana, waramfashije, ndasobanukirwa uburyo bwo kwegera Imana, uburyo bwo gusenga, uburyo bwo kwihana, uburyo bwo kwitunganya. Ndashima Imana, ndi kugenda numva Imana igenda igaragara mu ruhande rwanjye. Hakaba n'abandi bavuga ati twagiye dufata Bibiliya tukayizereramo, tukayirambika haturya, tugasenga Imana ikadusubiza. Nibyo rwose, mbishimiye Imana. Imana irimo iragenda ikora mu buryo bugiye butandukanye, kandi iyo tuyizeye Imana irakora. Nshima Imana rero ko hari ibiganiro bimwe na bimwe nagiye nyuza kuri icano ya Isaro TV, ndetse n'abagiye bankurikirana kuri televiziyo BTN. Umuntu agakurikirana inyigisho turimo dutambutsa, agatega amatwi akumva icyo ijambo ry'Imana rimusaba, agasa nk'umuntu turi kumwe live, akabikurikirana agenda yizera, twagira ku musozo tugiye gusenga Imana, wa muntu agasenga Imana tugafatikanyiriza hamwe Imana ikamukiza. Ibyo mbishimiye Imana rero, iyo abantu bagenda batera intambwe mu kurushaho kumenya Imana no kurushaho kumenya icyo bakwiriye kugenda bakora, ni byiza cyane. Imana dukeneye gukiranuka, dukeneye kuyegera tukayisaba, tugasenga. Ni Imana yumva kandi ni Imana isubiza. Gusa nuko abantu benshi bamaze gucika intege, bazi ko Imana yacu idasubiza cyangwa se Imana yacu itagira neza. Bitewe n'iki? Bitewe n'uko abantu batafata umwanya wo kwegera Imana. Ikindi, hari n'abandi bagiye bahura n'abateka mutwe abeskoro bababeshya, ohereza amafaranga tugusengere, tanga ibitambo bimeze gutya na gutya. Benshi bagiye bamamagara cyangwa se bagenda banatanga ubuhamya uburyo abantu babaririye amafaranga. Hari umubyeyi twa tumaze iminsi turi gusengana hano, yambwiye ukuntu abantu bamuriye amafaranga, ukuntu yazengurutse muri aya madini y'inzaduka, agapfunyika amamvelope ngo agashyira nk'amafaranga kugira ngo bamwakire. Yego, hari nk'abantu bagiye bakomereka mu buryo bwinshi, bahuye n'abantu bateka mutwe. Hari abagifite ubuhanuzi bugiye butandukanye, ariko ibyo byose ndetse ugasanga ari ubuhanuzi nyine butabujyanye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ibyo byose ni ibiba bihagaze, ni ibyo Satani akoresha kugira ngo abantu bange Imana, bavuga ati Imana yambwiye ibintu byasohoye, baransengeye natanze amafaranga yanjye sinakira. Abantu bagenda bazinuka ijambo ry'Imana, bazinuka Imana, ariko ntago ari byo. N'ubuhanuzi n'abahanuzi b'inyoma, n'abakunzi b'indamu, n'abakeneye amafaranga, ni nk'abakinnyi b'urusimbi, n'abantu bihishe muri iyi Bibiliya, bisha mu nzu y'Imana, bisha mu ijambo ry'Imana. Abo ntibakabaca intege rero. Abakozi b'Imana barahari, ari abakristo barahari, umwuka w'Imana aracyahari, Imana iracyakora imirimo n'ibitangaza. Reka rero adusenga n'Imana kugira ngo tuganire mu kanya gato cyane, ntashaka ko tuza kumara n'iminota 30.
ndi gusenga Imana kugira ngo mfashe kubona umuntu uzamfasha muri iyi studio kugira ngo ajye amfasha mu buryo bw'ivuga butumwa ryiza. Dushobora kujya dutumira abantu bafite ijambo ry'Imana kandi barahari rwose, umva ko bafite ibintu bifatika kandi bisobanutse, hari ubuhamya mu by'Imana ibaragiye ikorera abantu bagiye baturuka, hari abantu bagiye bava mu byaha rwose, Imana ikaba imbaraga zibafasha kunesha ibyaha. Abo turakeneye kugira ngo baze babaganirize, bakwereke uburyo umuntu abasha kuva mu busambanyi bigakunda, kandi Imana ikamuha umwuka wo kubuzinukwa, kumva akumva rwose umutima ntukiri hareha. Imana igafasha umuntu akava ku nzoga byarananiranye arara mu tubari, Imana ikamufasha akanesha uwo mwuka w'inzoga, akumva umwuka none inzoga agatangira kujya yumva imunukira. Abantu benshi rero nk'abo bagiye bafite ubuhamya, hari n'abafite ijambo ry'Imana. Nkeneye rero umuntu w'umukristo ndi gusenga Imana kandi uzi ijambo ry'Imana, uzi iby'urugendo turimo by'ubuzima bw'iyobokamana, kugira ngo ajye amfasha kwakira abo bantu, kuko njyewe hari igihe bitazajya biba ngombwa kumboneka cyane. Murabizi ubuzima hari uburyo dukwiriye gutekereza, kuvuga ubutumwa ni byiza, ariko dukwiriye kureba n'uburyo tubamba amahema tukagira ikintu twakora cyatugirira umumaro mu buryo kugira ikintu twaronka. Ndatekereza ko hari ubundi buryo umuntu yakora, ariko kuvuga ubutumwa bwiza byo ntibihagaze kuri jye, gusengera abarwayi ntibihagaze kuri jye. Umurimo w'Imana tuzawukora, ndetse niwo mugari tuzakora kurusha n'ibyo tuzakora mu buzima busanzwe, ariko mu byo nifuza gukora nabyo ndashaka gukora ibintu nabyo bijya guhura n'ijambo ry'Imana, wenda tuzabibamenyesha mu minsi iraza, ku buryo bitatujyana kure y'ijambo ry'Imana. Uwo muntu rero turamukeneye kugira ngo tubashe kwishyura iyi nzu, tumaze amezi hafi amezi abiri tuyishyuye, ntituri kuyikoresha ngo tubibyaze umusaruro nk'uko bikwiriye. Birakwiriye rero ngo Imana izadufashe kandi izadushyigikira, kugira ngo uwo muntu azaboneke, kandi ndumva Imana izamfasha kumubona. Reka rero dusenge Imana, ubundi twinjire mu kanya kacu kagufiya. Nindamukanye itari ndende, ariko mu by'ukuri ifite umumaro. Mu izina rya Yesu Kristo, Data wa twese uri mu ijuru, tunejejwe no kugushima ineza yawe n'urukundo rwawe wagize neza ubara natwe uraturinda. Bene Data bankurikiranye wabanye nabo, natwubana natwe muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, nubwo twahura n'ibitugerageza n'ibiturushya, ariko tubera Imana kandi ukadukiza mu makuba yose tucamo. Turagushimye kuba turinze impanuka, turinze urupfu, turinze akaga, wabanye natwe mu byatugerageje byose, ntiwadutereranye, ntiwaduhanye. Nubwo hari nk'abari kugeragezwa baruhijwe n'umubiri, ariko haracyari ibyiringiro ko wabagirira neza. Icyo mbasabiye ni ukwizera no gukomerera mu mwami, no kumenya ko Imana basenga basaba ibumva, bagasobanukirwa iyo tuvuga umunsi ku wundi, bakamenya uburyo ikora n'uburyo ikorana n'abantu bayo. Mana rero ngiye kuganiriza bene Data kanya gato cyane, ururukire kubana nanjye kandi no kungira neza, umfashe mwuka w'Imana nkoreshe kandi anyobore, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Ndashaka gukoresha umwanya muto cyane kugira ngo nabwiye ko ari ukubasuhuza, ariko byose nta kindi bigamije. Ndashaka kubwira abantu ngo nyabuna mugume ku mwami, musenge Imana, mwegere Imana. Amazi ntago ari ya yandi, hari byinshi bitugose, hari byinshi bitwugarije, birasaba rero ngo dusenge Imana. Reka dusome muri Matayo ibice byaho 17 ku murongo waho wa 14. Matayo ibice 17 ku murongo wa 14 yatubwiye ngo, bageze mu bantu, umuntu araza aramwegera, aramupfukamira, aramubwira ati, mwami babarira umuhungu wanjye kuko arwaye igicuri, kiramubabaza cyane kuko kenshi cyane kimutura mu muriro no mu mazi. Namuzaniye abigishwa bawe ntibabasha kumukiza. Yesu aramusubiza ati, yemwe bantu b'iki gihe biyobagiza batizera, nzageza he kubana namwe? Nzabihanganira kugeza ryari? Nimumunzanire hano. Yesu aramucyaha, dayimoni amuvamo, umuhungu aherako arakira. Maze abigishwa begera Yesu biherereye bati, niki cyatumye twebwe bitunanira kumwirukana? Arabasubiza ati, ni ukwizera kwanyu guke. Ndababwira ukuri yuko mwaba mufite kwizera kungana n'akabuto ka sinapi, mwabwira uyu musozi muti, va hano ukajya hirya, wahava, kandi
nta kizabananira ariko bene uwo ntavanwamo n'ikindi keretse gusenga no kwiyiriza ubusa. Imana itugirire neza. Mpamvu kinsomye aya magambo ni umuntu inkuruze turazumvishe muranazizi. Umubyeyi wari ufite umwana w'umuhungu warwaye igicuri, bamuzanira abigishwa ba Yesu ngo bamukuremo umudayimoni, ariko birabananira. Yesu rero atambutse yigendera, uwo mubyeyi araza apfukama imbere avuga ati, mwami mfite umwana wanjye urwaye igicuri, ndashaka umfashe umukize. Yesu ati, nzageza he kubihanganira abantu mudafite kwizera? Niba mwari mufite kwizera kungana n'akabuto ka sinapi, mwabwiriye umusozi ngo nuge hariya, nuve hano ukajya hariya kandi ukagenda. Yesu agaragaza ko ari ukwizera guke abantu bafite. Ariko none icyo nashatse kuvuga, arangije avuga ngo uwo mudayimoni nta kindi kimwirukanamo kimukuramo uretse gusenga no kwiyiriza ubusa. Hari abadayimoni basaba ko abantu basenga biyirije ubusa. Muvandimwe muri Kristo Yesu, nkuzana ijambo rikubwira ngo izere Yesu kandi usenge. Jambo ry'Imana ryo katubwira ngo nimusenge ubudasiba. Jambo ry'Imana ribivuga, nimusenge. Nta kindi kizadushoboza kunesha ibigeragezo, uburwayi, ibibazo byose tunyuramo uretse gusenga Imana. Ari intambara nyinshi, ari imyuka mibi turwana nayo, ari ibitero byinshi abadayimoni bariyongereye hirya no hino ku isi bitewe n'uko gukizwa kw'abantu kwagiye kuba guke, bituma abarozi, abapfumu, abadayimoni bagushaho kugenda baba benshi. Hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ho biteye ubwoba, birakabije bantu muri mu Rwanda, mushatse mwakwambara imbaraga mugasenga Imana. Ari itorero ejo bundi nagiyemo rikorera hano mu Gatenga, mageze dusengera abantu, dusanga abantu hafi ya bose barwaye abadayimoni, abantu barwaye imyuka mibi. Hari imyuka mibi yagurukiye kurwanya abantu b'Imana, iyo myuka mibi yariyongereye. Tuvuze hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda twagiraga abarozi n'abapfumu ariko tukagira bake, ariko murabizi ko nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi igihugu cyinjiyemo abantu benshi. Hari abavuye Bugande, hari abavuye Burundi, hari abavuye Tanzania, hari abavuye Kongo, hari abavuye Kenya. Iki gihugu kizamo abantu benshi. Bivuga iki? Hari abarozi twagiraga mu Rwanda, hari abapfumu twagiraga, hari abapfumu bavuye Bugande. Muri ibyo bihugu byose mvuze, hari abagiye bavamo ari abapfumu ndetse n'abarozi. Barazi izo mbaraga zose z'umwijima, imbaraga mbi z'abarozi, z'abapfumu, zihurira muri iki gihugu cy'u Rwanda. Noneho rero tugira n'abadayimoni bagiye bagenda bashyira inzangano mu bantu, ugasanga umuntu aranga umuntu nta kintu bapfuye, akajya mu bapfumu akamurogesha, akamuherereza amahembe. Niyo myuka turwana nayo mu buzima bwa buri munsi. Abacuruzi ugasanga umuntu aracuruza, arafata amafaranga ntamenye iyo yagiye, bakakuroga inyatsi yo kudatunga no kutagira icyo ugeraho, bakakuroga kudashaka. Kandi uri umukobwa mwiza unafite n'akazi, cyangwa se ndana n'akazi ufite, ariko bakakushyiraho ikibengero, ukagira ikibengero kikubaho. Hari umukobwa wigeze umbwira ukuntu, wenda nabona n'iki kiganiro, twahanye gahunda yuko azaza nkamusengera, bamuroza ibintu by'amasazi, ibintu by'ibinyugunyugu, ibintu by'imibu, ibintu by'ubuzizi, ibintu bimugendaho ahantu hose agiye. Yigeze ambwira ukuntu yagiye muri alimentation yose kuzura isazi, baritotomba bayirwa icyo ari byo, ariko kubera ko yari azi impamvu yabyo aratuza. Aravuga ati, ubusa sinshobora kugira ngo najya gukorera, nta muntu ajya gusura, sinajya mu rusengero, izo sazi ziba zingendaho. Yarambwiye ati, niyo ndi iwacu ziba ziri ku madirishya y'icyumba cyanjye. Abo ni abarozi baroga mu buryo bwose bugiye butandukanye, abandi bakabashyiramo ibintu by'inzoka, ibintu by'ibisimba bikaba mu muntu, umuntu akumva ibintu bigendagenda, akumva ibintu birimo biri ikintu kirizinga nk'inzoka y'imiri, nuko baba batubwira. Abandi bakumva ibintu by'ibikeri biravugira mu nda. Hari nabo njya numva turi kubasengera, abandi bakagira ibintu by'amapusi bivugira mu nda zabo, cyangwa ibintu by'ingurube, cyangwa ihene zigahebebera mu nda zabo. Twarugarijwe, twaratewe ibitero biteye ubwoba, abandi bakagira ibintu birara bibaniga bibabuza amahoro, abantu bakarara barota inzozi mbi, barota barya inyama mbisi, barota bari kumwe n'abapfuye, barota mbese abantu batewe uburyo bwinshi bugiye butandukanye. Ibyo bintu byose nta kindi kibikuraho uretse gusenga Imana. Abantu barwaye imitwe idakira, abantu barwaye imigongo, abantu barwaye hano mu mayunguyungu, abandi barwaye inyuma haruguru y'ikibuno gato,
wowe biharwaye uranyumva ahantu bita ku maso y'ikibuno abandi bakarwara umugongo abandi bakagira umuriro mwinshi ubakamo nahuye n'ibintu byinshi mura n'abantu barwaye indwara nyinshi narumiwe abantu bakajya kwa muganga indwara zikagira guteza ikabura rero bivuga ngo twarugarijwe twaratewe abandi bakabaruga kuba abasinzi bagasinda neza neza abandi bakabaruga kuba abasambanyi bakabasambanyi ruharwa ku buryo abona umukobwa kumva yifuje kuryamana nawe uwo ari we wese atitaye ku ngano n'uko asa n'imyaka afite apfa kuba yitwa umukobwa cyangwa se umukobwa akararikira abahungu ku buryo umuhungu wese yumva yaryamana nawe ibyo byose ni ibintu baroga abantu iyo myuka rero abantu benshi ntago bayizi hari n'abantu batuwemo n'imyuka mibi batazi ko ari imyuka mibi igize gute imyuka mibi batuyemo Imana itugirire neza rero gusenga no kwiyiriza ubusa ariko gusenga kwabanjije kubanza kwitunganya no kwiyoza kwitunganya gukaraba mvuze se ukoga amazi nubwo nabyo ari byiza aho gukoza umutima wawe ugakura nk'amahage yose y'ibyaha ari mu mutima wawe ugasohora ugakuramo ku ijambo ry'Imana ryo ivuga ngo gusenga kw'abanyabyaha ni kizira kuwiteka Imana irashaka ko dusenga ariko tukanizera rero Yesu yabwiye abigishwa bati impamvu nuko mudafite kwizera hakenewe kwizera kwizera kungana kabuto ka sinapi abasesenguzi bo bavuga ko ari akantu kari munsi y'uburo uburo sinzi niba mubuzi ariko abantu benshi barabuzi kereka wenda nk'abavukanye bacu i Burundi badashobora guhita batahura ariko byinshi tujya tubihurizaho ngo mwagira kabuto ka n'akantu gato cyane ako mugafite kwizera kwakora imirimo n'ibitangaza Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro ndashaka kukubwira ngo ibyifuzo byose ufite uburwayi ufite bwananiranye byugerageza usenga Imana tera intambwe yo gusenga Imana no kubaha Imana kandi nibinaba ngombwa mutegura amasengesho yo kwiriza nyabuna wiyirize usenga Imana birasaba ngo nkuko dukenera kurya umubiri wacu ugasonza ukumva inzarira kwishe cyangwa inyotira kwishe kumva ukeneye amazi nimwahagizwe no gushaka Imana nimusenga Imana nimwegera Imana ikindi mugerageze mukunda Imana abantu benshi bavuga ko dukunda Imana hari umuntu aho zenganiriza namubwira nti uribuka ukundwa bwa mbere umusore wakurambagije wagukundaga uburyo mwakundana gukumva ushaka kumenya amakuru ye ukumva wamubwira amakuru y'ibyiza wahuye nabyo ukumva mbese nanwe mu nkurikiranye murabizi umuntu yari mu rukundo n'uwo bakundana pan by'uyu munsi byateye usanga umuhungu afite abakobwa 5-6 ngo barakundana cyangwa se umukobwa akagira abahungu barenze 5-6 ngo barwo ntaga ari urukundo n'ubuhehesi ariko ari urukundo rw'amahitamo yo gucagura uwo muzabana iyo umaze kumubona rero umukunda ari umwe uburyo urwo rukundo rubarungana Imana rero irashaka ngo tuyikunde kurusha urwo rukundo rumeze rw'abahungu n'abakobwa bakundana Imana irashaka ngo tuyikunde birenza abantu benshi bavuga ko bakunda Imana ariko ugasanga ntago ariko bimeze ijambo ry'Imana ryo ivuga ngo hari abavuga ngo bavuga ko bakunda Imana ngo ariko iminwa yabo ikabihakana murabyumva imiterere yabo ikabihakana Imana irashaka ngo tuyikunde ni nabwo tuzanesha umwanzi satani nushobora gusenga Imana wirukana abadayimoni utazi usenga iyo ariyo gusenga si ukubikora bya gihango bisanzwe bimwe abantu bamenyereye ahubwo ni ugusenga ukabyiyumvamo ukumva ko atari umuhango ahubwo ukumva ko ari ugusaba ukumva ko ari ukwinginga no guhendahenda Imana kandi ukumva ko ibyo ubusabe biri bukoreke mu izina rya Yesu iyo dusengera abarwayi bagakira nta zindi imbaraga zidasanzwe nta zindi tekinike nukumva ko hari Imana ikora ibyo ariko natwe hari ibyibarabanje kudukorera ikadukiza indwara zari zarananiranye ngiye nari mfite kwa muganga we bavuze ko ndwaye ubumuga bukomeye cyane butazakira Imana irabunyiza buturutse kuri bagizi ba nabi bantangiriye banteragura ibyuma banyangiriza ibihaha ariko Imana irabisanasana iri jisho ryanjye bararyangiza ryahoraga rikanuye ridahumbya ariko Imana irarifasha ijisho nta n'imiti nkweye yindi Imana irabikora sinamenye igihe byakundiye mbona natangiye kuhumiriza hari byinshi twavuga Imana yagiye dukorera twabonye n'amaso yacu ibyo rero bikadutera kuyizera tukavuga ngo yadukoreye biriya yadukuye hariya yadukuye mu rupfu yadukuye mu bintu byinshi bikomeye yadukijije ibyaha byari byaratunaniye kubireka iyo Mana rero tugahita twemera ubushobozi bwayo hari ibyo dusoma muri Bibiliya by'abatubanjirije uburyo Imana yagiye bashoboza kandi kabakoresha ndetse kabakorera n'ibitangaza bitandukanye ariko natwe ari byo twibonera iyo tutabifite rero tutabibona ntago twakwizera ikindi tukagira umwuka w'Imana ubana natwe utuganiriza akatubwira ibyenda kuba akatubwira ibi
iri imbere ikatubwira imitego imwe tukayibona ikayidusimbutsa cyangwa tugasenga Imana ikabyegezayo haleluya. Iyo rero twamaze kumenya iyo mana nyamana tukayisobanukirwa Imana irazi kabana natwe birasaba ngo banzu yiyumvemo wumve Imana wumve mbese uyigire incuti birenze uko wumva incuti mwa muri kumwe hari incuti ugira yo mwisi ushobora guhira ikibazo ikacyumva Imana yacu rero irenze iyo incuti y'umuntu kuko yo iranahinduka ariko Imana yacu ntihinduka. Imana yacu ikunda reba abantu batuye ku isi miliyaride zirindwi ziri ku isi mu myaka yashize niko numvaga icyegeranyo kivuga ariko abo bantu bose Imana ikabibazi abasenga muri bo bubaha Imana bakiranukira Imana ikabumva n'abapaganira bumva ariko ijambo ry'Imana ryo rikavuga ngo nkunda bankunda kandi abanshakana umwete niyo bambona abakunda Imana byo bikaye by'akarusho Imana rero ifite gusubiriza abantu miliyari zirindwi icyarimwe kuko ubwo bushobozi irabufite ni Imana ikize ni Imana ikize indwara ni Imana itananirwa ni Imana itavangaho nahereye nkiza igihe cyose tuyitakambiye twizeye Imana yacu iratwumva kandi Imana yacu ikadusubiza banza witunganye n'abakurega mvuga umuntu mufitanye niko birivuga ngo mbere yuko ujya gusenga banza wikiranure n'ukurega wikiranure n'ukurega tubanze turaho twagiye duhe mukira tubasaba imbabazi umugabo n'umugore biyunge basaba n'imbabazi bitari nyirarureshwa wohe mukiye umusange dutere intambwe yo kwihana nitumara kwihana neza tumaze kugenda dukura ibyaha mu mitima yacu twegera Imana dupfukame cyangwa usenga uhagaze uko wasenga kose Imana yacu irumva ntiyita ngo wapfukamye ntiyita ngo wahagaze ikireba n'umutima wajyanye imbere y'Imana nicyo wumvusha Imana ikeneye umuntu yiha agaciro n'umwanya wayo bati Imana nyiriza abarwayi ukumva ko igiye kubakiza ukumva ko iyo myuka igiye gutsindwa mu izina rya Yesu Kristo Imana y'amahoro ibaho umugisha rero nabaramutsaga kubera ko ejo ni ku cyumweru ubwo rero ntamara icyumweru ntavuze Imana y'amahoro ikomeze kubagirira neza natwe dukomeje kwishima ikomeje kuturinda kuturindira muri iyi si kandi turacyakijijwe turacyakunza Imana turacyabyiyumvamo kandi turacyaharanira gukora ibyo gukiranuka turabisaba Imana kuko Imana twayibonye ibintu byinshi bituma tudashaka kuzayitenguha ntago tuzayihemukira ntituzayikoza isoni nk'abandi bose tubona bari kuyikoza isoni oya tuzayikorera tuzayinambaho kuko yaduhaye amahoro yaduhaye ibyishimo irabanza ikadusogongeza ikaduha amahoro adashingiye ku butunzi bwo mu isi kuko amahoro y'ubutunzi bwo mu isi n'amahoro aturuka mu kazi ari giharangira ariko amahoro ya Yesu tubana nayo mu gihe cyose twaba dufite amafaranga twaba tutayafite twaba turwaye twaba tutarwaye tubana n'amahoro ya Kristo icyo cyonyine cyitwa amahoro Imana iduha adasanzwe tudahabwa n'abantu duhabwa na Yesu tubana nayo mu buzima bwose bwa buri munsi iyo mana rero ayo mahoro tubona adutera kumva dukomeza kwikomeza kuri Yesu noneho nibitangaza dukorera none Imana ikagira gutya ikaguha akantu gato cyane ugasengera umurwayi agakira indwara yarananiranye ukavuga ati Imana ushimwe nabyo twongerera ibyiringiro tukavuga ati Imana ishimwe kuko Imana iri kugenda irushaho gukora imirimo nibitangaza haleluya kandi akaba abandi baduhamagara umuntu ati nkunda ibyigisho byawe ndafashwa jambo uvuga riramfasha Imana nibishimirwe kuko Imana yabampaye Imana yatumye munkunda impamvu munkunda ni ibyayo jyewe ntacyo nababwira cyatuma munkunda ariko ijambo ry'Imana ishyira muri jyewe ryatuma munkunda niyo mpamvu hari abantu bagiye bakora ku mafaranga yabo umuntu akanyoherereza amafaranga muri ya minsi nari indwaye ntabimubwiye ntayamusabye agatekereza bati kubwo ijambo ry'Imana tugeza ubutumwa bwiza udu ati mukozi w'Imana ngomba kugufasha umuntu utakuzi mutarabonana agafata 100,000 akabikoherereza cyangwa 50,000 akabikoherereza murabyumva icyo kintu uburyo kiba kimeze burya kugira umuntu aguhe ikintu nuko ari impamvu agukunze nta kindi kintu wamukoreye ariko atuvuga Imana neza iby'Imana bikurimo biradufasha biratwubaka nanjye rero ndabakunda kandi ndumva nshaka guharanira gukorera Imana ku buryo mukomeza kunezererwa Imana mukambona mu Imana mukanyumva mu Imana ndashaka gukorera Imana ariko kujyanye no gukiranuka haleluya Imana rero ibaho umugisha kandi bagirire neza turi gutekereza uburyo nagiye mbwira abantu bagiye bahamagara ngo mbasengere ugasanga abantu barashaka kuza hano ari benshi aho nashyize icyumba cy'amasengesho hirya gato
ugasanga abashaka kuza ari benshi kandi muri karitsiye. Hari ubundi buryo turi gutekereza dushobora kujya duhuriza abantu hamwe niyo baba igihumbi, tugasenga Imana twiyirije ubusa, nta kurya nta kunywa, tugasenga Imana igakiza imitima y'abantu, igakiza ibyaha, igaha amahoro abayabuze, igakiza n'indwara, kandi Imana yacu irabishoboye. Haleluya. Ibyo rero turi kubisengera Imana, kandi turimo turabona agacu kabyo. Ntabwo ari ugushinga idini, oya, nta gahunda yo gushinga idini. Murabizi ko ntazashinga idini, nta gahunda yo gushinga idini, ahubwo turi kureba tuvuge ati ni gute abantu babohoka. Ni ukuri njya mu materaniro ugasanga abantu hafi ya bose bari mu iteraniro bararwaye, kandi barwaye indwara zituruka ku barozi, ku bapfumu, ku myuka mibi, yego, n'izindi zisanzwe. Ubwo rero nabonye biri kumva, namurumva ijwi ryanjye ryasaraye kubera gusenga cyane, gusengera umuntu umwe, ukongera ugasenga. Ariko hari aho dusenga turi mu iteraniro bitewe n'indirimbo twiriwe turirimba, twasenze Imana, umwuka w'Imana agatangirana natwe kuva mu gitondo, bigatuma umwuka w'Imana ugenda utwika abazimu n'abadayimoni, hakaba abantu bakira tutarabarambikaho ibiganza cyangwa tutaratangira kubasengera. Ariko nanone barya bafite indwara zikomeye n'abadayimoni bakomeye, twatangira gusenga abadayimoni bakirukanka mu izina rya Yesu. Ariko hano mu cyumba cy'amasengesho umuntu ashobora kuza ari umwe, kugira ngo mfate umunsi wo kwirirwa dusengana bikagorana, umuntu agafata nk'amasaha abiri cyangwa atatu. Ariko turi gutekereza neza izo nzira, kandi izo nzira ndumva ntegereje ko Imana ishyiraho vi. Ariko ubundi hari uburyo bumwe turi kubitekereza umuntu azababwira. Reka dusenge Imana rero. Nawe Imana ikugirire neza, ushobora kuba urwaye, ufite ibibazo bigiye bitandukanye, fata Bibiliya dusengane muri uyu mwanya muto tumaze, urambike Bibiliya hakurya, wizire, niba utayifite arambika ikiganza cyawe, dusenge Imana. Birakora, ntabwo ari ibyo dupapira, ni amasezerano Imana yaduhaye. Imana yambwiye ko nzasengera abantu bagakira, binyuze mu kiganiro, binyuze kuri televiziyo, binyuze kuba turi kumwe, binyuze mu materaniro. Imana irabikora, si rimwe si kabiri, turagenda tubona ibihamya, tubona n'amashimwe. Imana yacu ihabwe icyubahiro, izerere muri uwo mwanya rero dusenga n'Imana. Ubundi Imana y'amahoro iba umugisha. Reka dusenge, dusengere abarwayi, dusengere n'abafite ibyifuzo. Mana Data wa twese uri mu ijuru, nasuhuzaga abavandimwe bari hirya no hino, nabasuhuzaga mu buryo kugira ngo dukomeze kwegera Imana no gusenga, kuko tugoswe na byinshi bitwugarije. Abantu barwaye indwara z'amayoberane zananiye abaganga, hari n'iza abantu badasobanukirwa, ariko uri Imana ikiza, kandi uri Imana igirira neza abantu. Reka unyemerere uteremo abantu kugushakana umwete, abantu babashe gusenga, abantu babashe kwizera, abantu babashe kumva imbaraga z'Imana ko zikora kandi zihindura. Abari baratakaje ibyiringiro bigaruke, abumvaga ko bidashoboka ubashyiremo kwizera bishoboke mu izina rya Yesu. Mana nyemerera dusengera abarwayi, barwaye indwara z'uburyo bwose. Hari abaribwa umutwe, hari abaribwa umugongo, hari abaribwa amaguru, hari abaribwa mu nda, hari abumva ibintu bibagendagendamo, hari abumva bashyushya ingingo zose, hari abumva barwaye agatuza, hari abarwaye mu mihogo, hari abarwaye amaso, hari abarwaye amatwi, hari abagira inzozi mbi. Mu izina rya Yesu Kristo turasenze kugira ngo marayika y'Imana ukiza yururukire gukiza abantu bawe, ururukire kubagirira neza, buhura imitima irushye ibabaye mu izina rya Yesu Kristo. Mana twirukanye imbaraga zose z'umwijima, imbaraga z'abarozi n'abapfumu, izo zose zitakaza agaciro mu izina rya Yesu Kristo. Kiza intimba z'abantu bababaye, kiza abababaye bari hirya no hino, kiza abantu babuze uko babigenza, barengera ubatabare. Hari abarara baribwa, hari abarara bafite ibibazo byinshi bikomeye, baterwa n'imyuka mibi, abo bose ubarengere Mana. Kiza indwara zo mu mutwe, kiza indwara zo mu nda, kiza indwara z'amaguru, kiza rwaga impande, kiza mwami paralize, kiza igifu, kiza kanseri, kiza amara, kiza umutima, kiza umuvuduko w'amaraso, kiza diyabete, indwara zose zikire mu izina rya Yesu Kristo. Abantu kwizera no kumva ko bishoboka, kandi ubagirire neza Mana. Rengera abantu bawe, turasengera abashomeri badafite akazi, abashonje, ababuze aho kuba, ababuze uko babigenza, batabarwe n'ubuntu bwawe, barengerwe nawe Mana mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'Imana zururukire gukora Mana. Dusengeye abakobwa bazinzwe kugira ngo bazingurwe nawe, abagabo bazinzwe bazingurwe nawe, abagore bazinzwe kugira ngo be kubyara bazingurwe nawe. Izo mbaraga zose, iyo myuka mibi yose
aho bashize ikiganza bashize bibiliya mu izina rya Yesu Kristo imirimo n'ibitangaza bikoreke remera amashimwe abantu bawe ubaremera ubuhamya bazagushime baneserwe kandi ukoze igitangaza gikomeza umuntu ndetse rimwe nemwe kikamusunukira mu kukwizera no gukizwa no kuva mu bibi remera abantu bawe inzira remera abantu bawe umwami kugira neza kwawe kubagirirweho babone inesa yawe ababuze ibyangombwa bibajyana hanze abayashatse ibyangombwa bari burayi babibuze ubiwe mubaha ibyangombwa abafite imiryango iri amahara kubiri bamwe bari muri Amerika abandi bari burayi abandi bari muri Afrika babuze ukuntu babageraho kubera ibyangombwa ibyo byose ubikore kandi uci inzira wigaragaze kandi uheshe icyubahiro mana ngakomeza kufasha abantu bawe no kubarengera ukomeze kubitaho no kubafasha bagirire neza ubatabare mu gihe gikwiriye bazagushima kandi bazanezerwa urakoze kubana natwe kandi urakoze kubana nabo ukabagirira neza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen imana y'amahoro ibaho umugisha ariko mbere yuko nsoza reka mabwire ngo nyabuna mujye musenga nijoro mushyireho imbaraga amasengesho ya nijoro arakenewe mwe kujya musenga munaniwe nijoro ni go bohereza imyuka mibi nijoro ni go baroga nijoro ni go bahutera birasaba ngo mujye mwishinganisha mwishyire muri asiransi y'Uwiteka muhamagara imbaraga z'Imana muhamagara umuriro w'Imana utugote murabizi iyo dusinzira iyo turyamye kuntu tuba tumeze uto tuba tumeze nk'abapfuye hari n'abaryama bagasinzirira ku butagaru ku buticura abadayimoni babanize imyuka mibi yabanize babohereje amahembe akabica rero birasaba ngo tujye dusenga nijoro nibina bangombwa saa 9 musenge kuri babandi mu mwabikoraga mwacitse intege ni musenga amasengesho y'imbaraga nijoro ni musenga amasengesho adasanzwe kuko duterwa ibitero umunsi kuwundi twohererezwa imyuka mibi nibwo abadayimoni bakora nabwo indwara nyinshi zikura Imana y'amahoro ibaho umugisha kandi bagire neza mukomeze mukore subscribe kandi mukomeze gusengera uyu mwanya wacu kugira ngo nizi studio ze gupfa ubusa tubashe kubyaza uyu mwanya ubutumwa bwiza bwa Yesu bwamamare kandi bugere ku bantu bose bari hirya no hino Imana rero ibaho umugisha kandi bagire neza mubane n'amahoro y'Uwiteka mukomeye mwikomeze ku Mana niho honyine dutabarirwa niho honyine twizereramo niho honyine hari ubutabazi harimo kugirirwa neza n'Imana Imana ibaho umugisha kandi bagire neza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen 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 ndabakunda.